murwego rw'ubutabera tubwire ko abaturage bafite imanza zatinze kurangizwa bavuga ko bibatera igihombo ndetse bakibaza ikibitera kuko ibyemezo by'inkiko biba ari itegeko ihuriro ry'imiryango itanga ubufasha mu by'amategeko ryo risanga kutarangiza imanza biterwa no kutita ku bibazo by'abaturage uko bikwiye bikarangira batabonye ubutabera bwuzuye Calixte Kaberuka arakomeza ikibazo cyo kudashyira mu bikorwa imyanzuro y'inkiko ku manza runaka bikomeje gukoma mu nkokora ubutabera bwifuzwa n'abaturage batsindira imanza ariko ntibahabwe ibyabo iki nicyo kibazo cyabaye kuri Nyakana William wo mu karere ka Nyagatare watsindiye imitungo ifite agaciro ka miliyoni 12 z'amafaranga y'u Rwanda ariko hashize imyaka isaga ibiri ayirukaho ntegera ngo she expertise agaciro k'umutungo wanjye baga miliyoni 12 n'igice ategeka ko ariyo nzishyurwa ntegereje igihe cyo kwishyurwa bampaye kashimpuruza mbona mesaje ngo yajuriye nese we yajuriye ate ko bavuze ko bitemerwa ndagendanye mu rukiko ndagenda tujiregura navuga nawe na kashimpuruza uje ntibukwiye kwakirwa ko nta kundi bati tuzabwakira twabwakiriye twasanze bifite ishingiro iki kibazo kandi agihuje nuwa Maria Jose watsinze ubu baburanaga ariko kuva muri 2021 kugeza magingo ya ntarishyurwa miliyoni zisaga 42 z'amafaranga y'u Rwanda nk'uko urukiko rwabitegetse kuva icyo gihe namusenda ntago namuhamagaye ngo yitabe mbishyikiriza abahesha b'inkiko nagiye mpinduranya abahesha b'inkiko nteka wenda ko wa mbere adashoboye atari kumwishyuza nk'uko bikwiye birangira n'ubundi nserageje umva byanteje igihombo kinini mu bucuruzi bwanjye umurana n'amabanki urumva n'ubwishyu ntabwo ubundi najyaga nishyura neza cyane ariko urumva byagiye binteza igihombo gifatika nawe urabyumva ayo mafaranga ni menshi cyane umuvugizi w'inkiko mu Rwanda Maitre Harrison Mutabazi avuga ko imyanzuro y'urukiko ubundi ishyirwa mu bikorwa n'abahesha b'inkiko b'umwuga ndetse n'abandi batarabumwuga bityo ko urukiko ntaho ruba rugihuriye n'ishyirwa mu bikorwa ry'imyanzuro ruba rwamaze gufata abatarabumwuga harimo abanyamabanga nshingwabikorwa akagari umurenge akarere abumwuga barahari bashyirwaho na minisiteri y'ubutabera abantu barabazi bamaze no kubamenyera no kubayoboka kenshi bafasha n'abandi muri rusange rero inzu nzego n'izindi we ntirewe nondora kubera umwanya zifite iyo nshingano yo kurangiza izo manza rero iyo akazi ko kurangiza imanza gatangiye nta hantu urukiko rugaragara ndagira ngo ibyo bigarukeho nabisobanure neza urukiko ntabwo rushobora kujya muri cyangwa ruteze cyamunara umutungo runaka urukiko ntabwo ari rwo rujya gufatira imitungo ngo rufatire amafaranga kuri konti ngo hanyuma ruzayagabanye ntabwo rujya muri iyo abantu babisobanukiye neza urukiko ntabwo rwinjira mu byerekeye no kurangiza imanza gusa ibi umuyobozi atanga byose ntabwo bishyirwa mu bikorwa kuko umuturage ashobora kumara imyaka runaka yiruka ku bayobozi ngo bashyire mu bikorwa imyanzuro y'urukiko kuri Andrew Kananga umunyamabanga nshingwabikorwa w'ihuriro ry'imiryango itanga ubufasha mu by'amategeko Legal Aid Forum ibi ngo biterwa n'uburangare no kutita ku nshingano uko bikwiye ku bashinzwe kurangiza imanza kutubahiriza uburenganzira bw'abaturage kutita ku bibazo by'abaturage by'amategeko bikeya bidindi ziterambere ese utekereza gute umuturage uzindukira kwa gitifu amusaba uburenganzira bwe bw'urubanza rwaciwe kuba muzwa ba gitifu bashinze kurangiza imanza akaza kuwa mbere akaza kuwa kabiri akaza kuwa gatatu atagiye murimo ngahenge ariko akenshi ibibazo bidakemuka iyo ugiye ukabisesengura usanga ari ukurangarana ababagejeje ibibazo abatararangirijwe imanza bose bahuriza ku kuba bibadindiza mu iterambere ndetse bikanatuma batakariza icyizere serivisi z'inzego zibishinzwe muri rusange muri imyaka isaga itatu hari imanza zisaga 52,000 zasabiwe kurangizwa ariko muri zo izisaga 27,000 byose nizo zarangijwe mu gihe izindi zisaga 25,000 zitararangizwa mu zarangijwe izigera ku 4,525 zarangijwe n'abahesha b'inkiko b'umwuga mu gihe izisaga 23,000 byose zarangijwe n'abahesha b'inkiko batarabumwuga Calixte Kaberuka mu mujyi wa Kigali.